Twinjiye rero mu ngingo yacu uyu munsi tujye kuganira ku bigendanye n'uburezi uburezi mbere ya Jenoside bwarimeze mute muri icyo gihe se abanyeshuri bigaga bati hagenda havugwa amakuru anyuranye ko habagamo ihezwa ese ryaterwaga n'iki ryakorwaga gute ese nimba abatutsi barahezwaga byagendaga gute kugira ngo bige abize bize bate ibi byose nibyo tugiye kureba turebe noneho naho u Rwanda ruri kugana ubu ngubu nyuma y'imyaka 30 uburezi bwarongiye buriyubaka bwari bwarasenyutse abarimu baricwa abanyeshuri bamwe baricwa ibi byose nibyo tugiye kuganiraho turebe urwego rwibatse rute muri iki kiganiro turi kumwe na Professor Sengimana Joseph tubahaye ikaze muri iki kiganiro urakoze cyubahiro turi kumwe kandi na Rukabo Benson ni umuyobozi w'umuryango uharanira uburezi kuri bose LEFAC tubahaye ikaze namwe murakoze cyane Professor ngira ngo mwana yoboye muri kuri no ministeri y'uburezi ariko reka tubanze duhere mu mateka kuri Repubulika ya mbere n'iya kabiri uburezi bwari bumeze gute bwari buhagaze gute ishusho ari meze ite uburezi bwo ku ngoma ya Repubulika ya mbere ya kabiri bwari bujyanye n'ibitekerezo byayo ni ukuvuga bwari uburezi kubijyanye n'abajyaga mu mashuri rya n'uburezi bwarangwaga n'ironda koko n'iheza bwoko ku buryo ntabwo abanyarwanda bose bari bafite uburenganzira bumwe abatutsi bahezwaga mu nzego zose z'amashuri z'uburezi nahera no mu mashuri mato ye cyane cyane kurangiza icyiciro cya mbere cy'amashuri ni ukuvuga amashuri mato benshi baheragaho sinkunze kuvuga byambayeho narangije umwaka wa gatandatu icyo gihe nari ababyeyi banjye bahunze bajyanywe mu Bugesera muri 59 ndangiza umwaka wa gatandatu muri 63 twari dufite abarimu beza kuko twahunganye baratwigishaga pe cyane byarantangaje rero kutajya ku iliste y'abarangizaga kubera ko ubundi nigaga neza nibura kuri iyo liste birantangaza hanyuma mu mpera amashuri umwaka mushya utangiye hazi ibyo bitaga liste ya kabiri banyohereza kwiga ururindo urumva kuva Nyamata wigira ururindo rwari urugendo narugenze iminsi ibiri ngera ururindo mu masaa 10 mpageze umuyobozi w'ishuri yari umupadiri ntiyatuma njya mu bandi banyeshuri arambwira ngo ninjye anyereka aho njya byari mu gikari aho batekeraga mu by'ukuri mu gitondo kare mbere ya saa 12 araza arambwira ngo nta mwanya w'abana b'inyamata uhari ngo ninsubire iwacu Nyamata nuko byangendekeye muri 63 n'urugero nzi kuko ntibyambayeho ariko yagusobanuye impamvu avuze kuri uwo mu Bugesera gusa Inyamata cyane cyane donc umututsi ubwo byaranyigishije nkiri muto byanyigishije ko gushakira kuri leta atari yo nzira ikwiye uburyo naragiye nsubira mu mwaka wa gatandatu noneho ntegereza ibizamini byose byazaga
hazaga ibizami bya seminari hakazaza icya leta ariko noneho haje ikindi gishya cy'abaseriziyani abaseriziyani batangiraga ishuri ryabo hari hitwa IFAC ndagikora gisoka ari icya mbere natsinze njya muri IFAC ariko cyane cyane icyo nababwira nuko nyine kugira ngo umwana w'umututsi yige yari ibyo nita kunyura hato twari bamunyura hato kugira ngo dushobore kujya kwiga mu mashuri ntabwo twanyuraga mu nzira ruhogera y'abandi banyarwanda abahutu essentiellement twe wagombaga kunyura mu misoto navuga ni ukuvuga rero yuko ubwo burezi cyane cyane mu byerekeye kubwinjiramo ntabwo byahaga abanyarwanda bose amahirwamo ikindi navuga noneho ku burezi ubwabwo nuko uburezi ari mu mashuri mato n'ahanini mu mashuri yisumbuye ndetse no muri kaminuza ku ruhare runini bwari uburezi navuga mu cyerekezo cyabwo nakwita isubiramo bigishaga bakubwiraga gufata ibintu ntabwo bakwigishaga gucura ubwenge numva rero icyo kintu cyaranze uburezi kuko nanabubayemo nigishije kaminuza ni icyo cyerekezo ntabwo bigishaga umwana umunyeshuri w'ubwe guhanga ubwenge bikaba rero ari uburezi bundi bugomba kuva muri ayo mashuri yose wowe ubwawe ushobora gucura ubwenge Benson ufite umuryango uyoboye refac uharanira uburezi kuri bose iki kintu ujya kugishinga ni amateka kuki wavuze uburezi kuri bose urakoze cyane cyubahiro refac ijya kujyaho yaje nayo ari umufatanyabikorwa wa leta ari ukugira ngo ifatanye na leta ngo leta yari yaramaze gushyiraho gahunda dusubiye inyuma gato nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi haje kubaho ibihe bikomeye mu burezi nk'uko dr na professor yahoze abivuga haje kubamo gushaka guhindura ya mateka atari meza yari asanzwe icyo gihe rero icyo leta y'ubumwe yakoze bashoboye gushyiraho politiki nshya z'uburezi nubwo amashuri menshi professor arabizi yameze nabi yari muri kondisiyo mbi nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi byabaye ngombwa yuko batangira gushaka uburyo ki abana bazajya biga ariko muri ya gahunda y'uburezi budaheza njye mbona ko leta y'ubumwe yarebye kure cyane mbere y'uko n'isi tuvuga ko uyu munsi wa none turimo ifite gahunda y'uburezi bwa bose impamvu rero refac yaje ije gushyigikira izo gahunda za leta kuko hari aho bitagendaga neza natwe tukagaragaza aho bitarimo kugenda neza noneho leta hanyuma n'abafatanyabikorwa ingufu zikongerwamo kugira ngo bwa burezi bwa bose bugende neza ariko ishingiro ryari yuko isi yari imaze kwicara iravuga iti habeho uburezi bwa bose idakari mu bihumbi bibiri baravuga bati nimureke uburezi kuri bose tubushyiremo imbaraga noneho bumaze gushyirwamo imbaraga na leta yacu yari irimo mu basinye ayo masezerano yabereye idakari mu bihumbi bibiri ni naho rero refac cyangwa se rwanda education for all coalition yashingiye kugira ngo ishobore kuba yaza kuba umufatanyabikorwa wa leta y'u rwanda Professor wenda dusubiye inyuma mu mateka waduhaye urugero rw'ibyakubayeho ariko ndagira ngo wenda udufashe kumva icyo gihe birumvikana ko
navuga ngo amacakubiri yari yaratangiye gushyirwa mu bikorwa mu buryo butandukanye mu ishuri byagibaga bimeze bite mwigishwaga kimwe n'abandi aho umuntu yabaga yagira amahirwe yuko bari bumwemerere cyangwa se no mu ishuri habaga harimo ivangura ivangura ryari mu buzima bwose bw'igihugu kuko abaturage ntabwo bari bamwe hari amacakubiri hari ivangura n'itonesha iryo tonesha ryakunze kurangwa cyane cyane nyuma ya 68 hari ingoma ya Kayibanda iva muri 62 kugera muri 73 ariko hagati aho 68 habaye ikintu gikomeye ubundi wari umutwe wa politiki umwe Parme Hutu iyo yategekaga ariko muri 58 habaye gutesha umurongo bamwe mu barwanashyaka ba Parme Hutu cyane cyane mu buyobozi bwa Parme Hutu icyo gihe rero byarakomeje byaronda koko rizagenda buhoro buhoro yiyongeraho noneho ironda karere ku buryo nyuma cyane cyane kuri ku buyobozi bwa Perezida Habyarimana uhera muri 73 haje mu icyo kintu n'aba bahutu ntabwo bari bamwe hari abatoni bo mu majyaruguru cyane cyane Gisenyi na Ruhengeri hakaba abo bitaga abanyenduga urumva hari abatutsi hakaba abahutu hakaba abanyenduga hakaba n'abakiga abakiga rero ntabwo mu mashuri nibo bazaga ba mbere ari na benshi hanyuma abahutu bo mu nduga hanyuma dusigazwa tukaba utw'abatutsi numva rero icyo ni ikintu cyiyongereyeho ariko si icyo gusa cyane cyane nanone muri Repubulika ya kabiri haje mu ishuri ubwaho kubera ko Repubulika ya kabiri ni ukuvuga ya Habyarimana yaje ishyira mu mibare abaturage imibare yagendaga inahinduka none icyo mu ndimi z'amahanga bita discrimination ni ukuvuga ko abantu bari bafite kota izo kota nk'uko nabibabwiye ntabwo zubahirizwaga gusa zubahirizwaga n'umubare batangaga ntabwo byubahirizwaga ariko nawo niyo wakubahirizwa abatutsi bajyanwaga mu mashami atabahesha umugisha wo kubona akazi babaye barangije cyangwa akazi keza ikindi cyagaragaraga ni uko mu ishuri ubwaho kugira ngo ndumva bigishaga amateka nabi bakigisha amateka baharabika ubwami n'igihe cyabwo babugerekaho ibikorwa bibi byo gutoteza abahutu kubamerera nabi ishusho yakunze kugaragara niyo bavugaga yuko umwami Kanjogera iyo yahagurukaga mu gitondo yahagurukiraga ku icumu rishinze mu mwana w'umuhutu ni image mbi cyane kandi yagarukaga mu nyigisho zatangwaga ikindi kwari uguhagurutsa abanyeshuri bishingiye ku bwoko bwabo mu ishuri bakagenda babaza buri mwana ese wowe uri iki ese wowe uri iki iyo bigishije ubugome bwa bitiriraga abatutsi urumva yuko umwana w'umututsi muri iryo shuri guhaguruka ubwabyo byari urumva byakomeretsaga umutima we buri gihe
numva rero ibyo nibyo byaranze uburezi muri icyo gihe na kwa kwiga nababwiye kwa kwiga kugamije gusubira mu bizwi kutagamije kudaha intego yo kuba umuntu ushobora kurema ubwenge ubwe bitewe nuko nawe yigisha agahera kubiriho ariko agashaka kubirenga mu bumenyi numva ari ibyo turabigarukaho ariko Benson hawe ukurikirana uburezi kuri bose iyo bavuze uburezi kuri bose hano mu Rwanda ubona bwaragezweho ni ibiki byakozwe urakoze cyane mbere na mbere ndabanza mpere kuri ishyirwaho ya politiki y'uburezi nanone nongere mvuge ku kijyanye n'imfashanyigisho zazanywe nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ndibuka neza mu mateka nyakubahwa wa Repubulika Paul Kagame ariwe unayoboye Leta y'Ubumwe uyu munsi tuvugana mu 2003 hagiyeho politike yo kugira ngo u Rwanda ruzave mu cyiciro cy'ubukene urwego rw'isi icyo twita bavuga ko rugomba kujya muri middle income ni ukuvuga ngo mbese muri cya cyiciro cy'ibihugu byishoboye rero hariyo ko haza n'icyo bita nyuma yaho bashyizeho politike ivuga ngo habeho competence based curriculum mu kinyarwanda sinzi uko nabivuga ariko ni imfashanyigisho yashyizweho kugira ngo izafashe leta kugera kuri ibyo ngibyo udafite rero abanyarwanda bize udafite abantu bajijutse udafite abantu uburezi ufite uburezi budaheza icyo gihe ntago wabigeraho so icyaje rero cyari kugira ngo abanyarwanda bose bige kandi bige neza nta uhejwe murabyibuka neza ku mwana w'umukobwa professor ntago yabivuzeho neza n'umuco nyarwanda muri za Repubulika ebyiri bavuze ntabwo umwana w'umukobwa yahagoga agaciro cyangwa amahirwe amwe n'umwana w'umuhungu so ni ukuvuga ngo rero iyi politiki yaje neza ariyo kugira ngo ishyigikire umwana ufite ubumuga ishyigikire umwana w'umukobwa ishyigikire umwana uva mu muryango ukennye ishyigikire abo bose tuvuze haruguru ni ukugira ngo rero cyakozwe ibyo byose byamaze gukorwa abana bose bari mu ishuri nubwo wenda atabura imbogamizi zimwe na zimwe ariko turabona ko hari icyakozwe kandi turizera ko nk'uko byavuzwe na leta yacu middle income tuzayigeramo cya cyiciro cya middle income ibihugu biri muri middle income twongere dusubire gatoya inyuma iyo wumva amateka wumva ko ari navuga ngo amacakubiri yatangiye kera ntabwo ari ibintu byaje mu buryo bwihuse ni ibintu byatangiye kera ibyigishwaga mu ishuri watubwiye ko hari urwango rwo kuri koti imwe rwigishwaga ariko amasomo muri rusange yabaga ari amasomo wavuga ngo rimwe na rimwe hari ubwo umuntu yibaza ati ese nuko amashuri atari ahagije cyangwa ni rwango rwabaga n'ubundi wo kuvuga ngo aba bariga aba ntabwo bari bwige ibyatangwaga abarimu ubumenyi bwatangaga ubwo bwari buhagije ku buryo wenda iyo biza kuba atari icyo ngicyo hari kwisangamo abanyarwanda bose nk'uko ubivuze amacakubiri navuga yuko atari kamere y'abanyarwanda kuko iyo urebye u Rwanda mu mateka yarwo ntabwo ayo macakubiri aruranga abanyarwanda bose bari mu buyobozi mu nzego zinyuranye kuva kera nkunze kuvuga yuko ari uguhera kuri Gihanga ngoma ijana ni mu kinyejana cya cumi kishyira cumi na kimwe urumva ni kera cyane ndetse umwami wakurikiye Gihanga ngoma ijana yitwa Kanyarwanda Gahima bikwereka yuko
ibyiciro by'abanyarwanda ibyiciro by'ubushobozi by'ubumibereho ntabwo ari bishya ntabwo ari byo mu Rwanda rushya ni bya kera kuko nibwo kanyarwanda yavuze ati aba abana gahutu gatwa gatutsi bose n'abana banjye n'abana ba kanyarwanda ni ukuvuga ko ibyo byiciro byari bimaze igihe bimaze igihe ariko babanye ibinyejana 89 nta kibazo ikibazo rero inkomoko yabyo ntabwo ari inyarwanda inkomoko yabyo cyane cyane ikomoka mu ntekerezo zo mu kinyejana cya 19 nkunze kuvuga igitabo kizwi mu mateka igitabo cy'uwitwa Comte Arthur de Gobineau mu Faransa wanditse Essai sur l'inégalité des races ni ukuvuga kwerekana ukuntu amoko atareshya icyo gihe ntabwo byatinze urumva turi 1853 mu 1885 habaye Conference de Berlin inama nkuru yo kugabana Afurika yari ishingiye ubwayo kuvuga ngo abazungu baruta abirabura bashobora no kubatwara ibyabo nuko ya teori ya Gobineau yatangiye gushyirwa mu bikorwa biha uburenganzira rwose yuko bashobora kugabana Afurika nibyo byabaye mu Rwanda rero habanje abadage ntabwo babanye n'ubwami ariko abadage baratsindwa intambara ya mbere y'isi noneho ikitwaga Société des Nations cyabanjirije l'ONU gishyiraho ababiligi gusimbura abadage aho niho amacakubiri nyakuri mu banyarwanda yatangiye kubera ko baraje bakora bya bitekerezo bya Gobineau noneho babishyira mu babishyira mu bikorwa bavuga ngo abanyarwanda ntibareshya hari umututsi bavugaga yuko asumba abandi banyarwanda hari umuhutu uciriritse hari umutwa we ukiri hasi cyane ibyo iyo ntekerezo yakozwe na Kiliziya niyo yari ifite amashuri menshi icyo gihe amashuri ya leta yari make yakozwe na Murtohan yari resident w'u Rwanda n'u Burundi icyo gihe muri 1922 ikorwa na Musenyeri Classe Kiliziya na leta bishyirwa mu bikorwa muri 30 birukana Musinga ariko banashyiraho noneho ikiswe book igitabo indangamuntu bashyiraho bwa bwoko bitaga harimo ururimi rw'Igifaransa n'ururimi rw'Ikinyarwanda byitwaga ntabwo ari amoko ni hasi ni ukuvuga umwirabura n'umuzungu ntabwo ari ibintu bisanzwe ntabwo ari etni icyo gihe rero babikoresheje muri administration yabo noneho byica bwa bumwe bw'abanyarwanda kubera ko abayobozi mu gihe cy'ubwami bari bafatanije ubuyobozi noneho bakuyeho abayobozi b'abahutu bamaze kuvuga ngo ufite inka 10 zirenga n'umututsi ufite ziri munsi ni umuhutu noneho abayobozi babaye abahutu bahise babakuraho batonesha abatutsi nabo si ukubatonesha cyane kuko babagize abafasha kandi batakora ibyo bababwiye bagakubitwa kimwe n'abahutu ariko nibyo byazanye amacakubiri
cyane cyane mu banyarwanda yaje noneho gukara mu gihe cyo gushaka ubwigenge b'abatutsi bari bagizwe abafasha b'abazungu nibo ba mbere batse ubwigenge noneho abakoloni na kiriziya barabarwanya bafasha noneho abahutu nibwo haje nyamwishi abahutu nyamwishi na nyamuke abatutsi iyo ibyo rero byaragaragaye igihe cyose mu buyobozi bwa Repubulika ya mbere icyo umuntu yibaza ariko ntibyashoboraga kubukundi nuko navuga ubuyobozi bw'u Rwanda independence yamize bunguri bya bindi by'ubusumbane ariko ishaka kwigaranzura ntiyasubira ku bunyarwanda niho habaye ikibazo none professeur mukiraho ngo reka tugaruke mu no myaka za 80 kugera 94 usibye abatutsi bahezwaga hari byo aruvuze byironda karere abanyeduga bakiga icyo gihe tuzi ko gisenyera ruhengere ho hatukaga abayobozi benshi wenda usibye abatutsi bahezwaga undi abahutu baturukaga mu zindi ntara barigaga bariganye kuko ndibuka turangiza amashuri yisumbuye icyo gihe nari nayirangirije muri seminaire Saint Paul bya bindi byo gushaka aho umuntu anyura kubera ko mu baseriziyani ku Kimihurura barangizaga igice cya mbere cya secondaire ariko icyo gihe kubera ko nanone ni bwa burezi butakira bose udashaka yuko bose biga kuko harimo n'igitekerezo nacyo colonial kivuga ngo ntabwo ari byiza kugira abanyabwenge benshi kuko bashobora gutera intugunda mu gihugu iyo nayo ni intekerezo yariho kandi yavuye ku buyobozi bwa gikoloni ariko yarakomeje ntabwo ari ngombwa ko bose biga ugomba kwigisha abo ushobora guha akazi kugira ngo batazagutera intugunda iyo ni intekerezo nayo yariho ubwo rero nakubwiraga byari mu 71 icyo gihe kubera imibanire y'ibihugu hari ibihugu byahaga bourse abana b'abanyarwanda ariko abo bana b'abanyarwanda kugira ngo bagende barebaga bakurikiraga nanone zanzira z'amacakubiri abana b'abahutu akenshi nibo bagenda bogeherezwaga hanze icyo gihe ndabyibuka nk'abana twiganaga bose bagiye hanze kandi si muri seminari gusa n'ahandi university ya Butare isigara yari imaze imyaka icumi muri 71 yari imaze imyaka 8 ibura abanyeshuri yari y'abadominikani basaba abanyeshuri twebwe tutari twabonye aho tujya hanze batwohereza i Butare niyo shanse mwagize kujya mu ni bya bindi nakubwiraga kunyura mu nzira zidasanzwe inzira bamunyura hato niyo mpamvu rero nkubwira no kureba ukuntu bakwagura kuko no muri uko kumva ngo amashuri ntabwo ari ngombwa kwaba menshi ahubwo agomba kwiga abantu bake kuko habaye abanyabwenge benshi igihugu cyagira ikibazo ni imyumvire ihinnye ni imyumvire itagutse iyo rero niyo navuga yuko yaranze icyo gihe kubera ko bari bafite ubwoba yuko abantu benshi bazi ubwenge bashobora none se batekereza ko bazasimburwa n'abandi abo bantu ba bandi bake biga basa naho bategurirwa imyanya Rukabu muharanira uburezi kuri bose ubwo burezi muvuga kuri bose urumva muri Repubulika ya mbere uko byari bimeze kugeza za 1994 abantu bahezwa babuzwa kwiga uburenganzira aha
umuntu ashobora guhagarara hano akavuga ati hari uburezi kuri bose mu Rwanda iki gihe wabihagararaho n'amaguru abiri urakoze uyu munsi navuga ko wahagarara ku maguru yombi ukavuga ko hari uburezi bwa bose kuko biragaragara turabibona kwa kundi leta igenda yubaka amashuri igenda yongera yagura amashuri urugero ndi buguhe hari amashuri buri karere kera prof arabizi hari wasangaga hari ikigo ngo gatagara izo zakiraga abana bafite umuga uyu munsi wa none twe tunezezwa n'uko hari amashuri leta irimo kugenda yongera ingufu buri karere gafite icyo bita inclusive model schools izo amashuri ahari yakira abana bose bafite ubumuga abana mbese ukubyumva uburezi bwa bose ayo mashuri barimo ntabwo amashuri yose wayashobora kugira ngo uyakore muri ubwo buryo uburyo bwihuse birasaba ko bigenda bikorwa buhoro buhoro ariko nibura leta yashyizemo imbaraga kugira ngo amashuri nibura buri karere kazabe gafite aho kugira ngo umwana ave ngoma ajye tuvuge Muhanga gushaka ishuri biba bigoranye bagiye bakora uko bashoboye leta yakoze uko ishoboye irimo iragenda yongera imbaraga amashuri amwe n'amwe kugira ngo yakire abana bose muri rusange ubwo ni uburezi budaheza iki ni noneho gikomeye leta yakoze buriya ntiturimo kuvuga itegeko nshinga ryavuguruwe itegeko nshinga naryo rifite ukuntu rizana uburenganzira bw'uwo muntu uburenganzira bw'umwana cyangwa se kugira ngo buri munyeshuri yige buri mwana abashe kujya kwiga iryo ni itegeko nshinga rihari ari naryo za politiki uyu munsi dufite z'uburezi zihari nyinshi ni nyinshi zimaze kujyaho izo twita strategies cyangwa se imirongo migari yashyizweho kugira ngo ifashe ya politiki y'uburezi mu gihugu cyacu byose rero tubikura kuri ya itegeko nshinga rihari ari naryo risaba ko ibi bintu bigomba kubaho hanyuma n'uburezi cyangwa se minisiteri ishinzwe uburezi nayo ikaba ikora uko ishoboye kugira ngo uburezi bwa bose ikindi noneho kirenze byose hambere aho ngaho twarebaga ingengo y'imari ishyirwa mu burezi twaranezerewe cyane nk'aho abafatanyabikorwa leta yacu yongeremo amafaranga ahagije ku buryo nk'ingengo y'imari urebye neza uyu munsi usesenguye neza usanga irimo kugana ku 18% ayo ni amafaranga atari make ashyirwa mu burezi ubwo urumva rero ibyo byose ni ukugira ngo za porogaramu leta yashyizeho ibashe kuzigeraho nubwo rukiri urugendo hari ibihugu bimwe twasomye amateka nka Zimbabwe ibyo prof yavugaga ko abantu mu mateka yacu usubiye inyuma za repubulika ntabwo zashoboye kumenya ko batekerezaga bugufi kugira ngo bagire community cyangwa se kugira ngo bagire abanyarwanda batize Zimbabwe buriya mureba Mugabe yashyizemo yashyiragaho 40% ingengo y'imari impamvu we yabikoze wari kugira ngo abantu be bige bagende no gushaka imirimo hanze ndibaza yuko rero natwe mu gihe kizaza ingengo y'imari uko igenda yongerwa abanyarwanda nitwiga aka karere kose mu zindi ndangagaciro z'abanyarwanda muzasanga ari twebwe turimo gukora hano muri aka karere kose ni ukuvuga ngo ni politiki nziza dufite aho tugeze kandi mu by'ukuri uburezi budaheza ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu kizahindura amateka y'u Rwanda murakoze ngire icyo mbivugaho uburezi budaheza kuko muri iki kibazo mwambajije navuze uburezi bwa mbere ariko uburezi guhera aho RPF ihagaritse jenoside ikabohoza u Rwanda bwarahindutse kubera ko ari imitekerereze ari icyerekezo byose byarahindutse kubera ko icyerekezo cyabaye yuko abanyarwanda bose bishingiye ku bushobozi buriho bagomba kwiga urumva nibwo burezi budaheza ndetse noneho no kwinjira
mashuri ahari bigashingira ku bushobozi aho gushingira ku moko ku macakubiri numva icyo cyerekezo kijyana n'intekerezo ngari yuko abaturage b'u Rwanda bose n'abanyarwanda bafite uburenganzira bumwe ku buryo no kugira ngo noneho urebe ese kw'amashuri ari make uyinjiramo twashingira kuki ndibuka nagize amahirwe yuko nahise mba ministre w'amashuri makuru ubushakashatsi n'umuco muri 94 ngomba kongera gutangiza university ubundi university yahabwaga iliste y'abanyeshuri ivuye muri ministeri ishingiye kuri ya zanzira samoko uturere yaturukaga muri ministeri ariko cyane cyane bishingiye amacakubiri yariho icyo gihe ndibuka n'ubushobozi bwari bukemura bizi ingengo y'imari ihagije yariho ariko cyane cyane kugira ngo ibyo iyo ntekerezo nshya iyo filozofi nshya ishyirwe mu bikorwa twagerageje kwirinda ibintu byose byajyana muri ya nzira yo hambere turavuga ngo kugira ngo umwana yinjire muri university umwana w'umunyarwanda agomba gukora ikizami ndetse kugira ngo icyo kizami gikosorwe neza tugomba gukura amazina ku mpapuro yakoreyeho ikizami ahubwo akabyiristi yabakoze ikizami na nimero zabo akandika nimero gusa ku buryo ibyo bizami byakosorwa na jury itazi amazina idashobora kumenya amazina na nimero kuko jury ntabwo yigishije abo bana nibwo twatangiye gukoresha uburyo bwa copy anonyme mu rurimi rw'igifaransa kugira ngo ya politiki yashyizweho ishyirwe mu bikorwa uko bikwiye ibyo niko twatangiye muri kaminuza yatangiye icyo gihe muri 95 nuko byatangiye ariko byari ukuvuga ngo ibintu byahindutse abantu bose bagomba kumva yuko abanyarwanda bose ni bamwe bagomba gufatwa kimwe icyabatandukanya n'ubushobozi bwabo kandi ubwo bushobozi noneho buzajya bushingira ku kuntu umunyeshuri yitabiye kwiga n'ukuntu umwarimu yigisha none aho ngaho 95 hari abari bamenyereye ko nyine hari abagomba kwiga bafite ubwo burenganzira hari n'abatari bamenyereye muzanye ubwo buryo bwo gukora ibizamini bahishe nimero n'ukosora ku buryo atamenya uwo ari we wenda ahantu amazina ahari ku buryo niyo yabona iryo zina akavuga ati umwana ndamuzi reka muhe amanota abo bantu mwarimu mwigisha gutyo bari bamenyereye bwa burezi buvanzemo ivangura ntibyabagoye kubashyira ku murongo ngo bazamuke bumva ko bagomba kwiga umuntu agomba gutungwa n'ubumenyi afite byari bigoye ariko burya ibigoye ntabwo bigomba gucika intege ntabwo bigomba guca intege umuyobozi ushaka impinduka ku buryo rero byakomeje kwigishwa n'abarimu muri universite mu mahugurwa yabo kubabwira yuko icya mbere ubwo mvuze ibijyanye no kwinjira muri kaminuza ariko noneho nibyo bigisha inyigisho zigomba kwaguka noneho n'ikigamijwe ntabwo twavuye muri ya myigishirize igamije gusubira mu bumenyi buzwi ahubwo tujyana muri bwa bumenyi bugomba kurema abacurabwenge ni ukuvuga uriga ariko uraniyigisha ku buryo nawe ushingiye ku byo wize ushobora kubirenga ukungura ubwenge burenzeho ubwo baguhaye numva rero ibyo ni imyigishirize
igamije kurema abana kurema abanyeshuri basohoka bashobora ubwabo guhanga ubwenge ni nayo mpamvu ndetse inyigishize nk'iyo ituma umwana agira uruhare mu myigire ye bamuha imirimo y'ubushakashatsi akiri muto agasoma ibintu akagerageza gusubiza ibibazo ntabwo ari gufata mu mutwe bya bindi baguhaye ugomba kujya kwishakira nawe ubwo ndimo ndibaza kubarezi b'icyo gihe cyangwa se ababyeyi bari bafite abana bagombaga kohereza mu mashuri ariko bari bagifite n'ubundi iyo myumvire yo mu myaka ingahe ishize byari byoroshye ntabwo byari byoroshye kuko impinduka yose burya ntabwo yoroha ntabwo yoroha uretse nabo n'abandi bahezwaga bumvaga noneho ari igihe cyabo cyo kugira ngo nabo bashobore kwinjira ari benshi wenda igihe cyatakaye bashobore cyangwa aho niho nshaka kubaza nk'uwabaye minisitiri w'uburezi urumva hari abantu bahezwaga bari bifite ibikomere bavuga ati natwe tugomba kwiga kubera ko barabatweje kugira ngo ujye kubakuramo ibyo bintu bavuga ati kabone n'ubwo umeze gutya twebwe turakoresha nimero zitazwi mu kizamini ubutekereza no ku mwarimu wigishije mu bihe byose ku mwarimu wigishije muri ibyo bihe nawe avuga ati abanga bagenzi ko abo tugomba guha avantage n'abangaba cyangwa se twe natwe twarahejwe tugomba ibyo bintu ntabwo ndasobanura sindanyurwa uburyo mwahanganye na ni ikibazo guhindura imitekerereze ariko ukayijyana mu nzira nziza wenda bishobora kugorana ubwa mbere ariko iyo bitangiye bigatangira bishyirwa mu bikorwa icyo gihe bose buhoro buhoro bagenda babona yuko ari byo byo nicyo cyabaye rero buhoro noneho no kongera amashuri nibyo amashuri adaheza ashobora kuba make ntaheze ariko bigatuma benshi nanone badashobora kwiga aha rero byajyanye byombi byajyanye kuba bivuze mu gifaransa kuba impartial ukereka inzira ni inzira itabera ariko noneho ukanagura amashuri ugashyiraho ubushobozi yuko bose umunyarwanda ufite ubushobozi ashobora gushyiraho ishuri akigisha abanyarwanda bose akurikije ya politiki iriho nuko rero amashuri yagiye yiyongera mbere nababwira yuko byari biruhije no gushyiraho ishuri ndibuka ariko hari amashuri yashinzwe kubera guhezwa nk'ishuri rya Bugesera apebu ndi mu barishyizeho apebu ya Bugesera hari n'ibyo barishyizeho muri 86 byaje rikurikira ishuri rya hano i Kigali ryitwa apakope ndakubwira kugira ngo nabwo ushobore kubona uruhushya rwo gushyiraho ishuri kandi amashuri yari make nk'ubwo ryabaye ishuri rya mbere mu Bugesera ishuri ryisumbuye ariko kugira ngo tubone uruhushya ntabwo byari byoroshye iryo shuri amakuru mfite ni uko rishobora kuba ryarashinzwe kugira ngo aba bana baba barahejwe b'abatutsi babashe kwiga nabo iryo ryakiraga abatutsi gusa urabona kubera ko twari twaraciriwe i Bugesera Nyamata havuye abantu hirya no hino mu gihugu hari abahunze muri 59 bajya hanze ariko hari n'abaciriwe mu gihugu tuba impunzi mu gihugu ni ukuvuga rero hari urebye kandi noneho bagahezwa mu mashuri yanjye byageze aho tuvuga tuti cyane cyane tumaze kubona urugero rwa pakope turavuga tuti natwe reka tugerageze twaragerageje biratugora ariko bigeze aho tubona urushya abana rero bari hafi aho ntabwo twigeze duheza abana kuko aba mbere twakiraga n'abo mu Bugesera abana bo mu Bugesera babaga ari abahanga bose baba abatutsi cyangwa abahutu barakirwaga aho ntabwo twagiye muri bya bindi byo kuvuga ngo iri shuri ni ry'abatutsi no
ntabwo byashoboka. Nagira ngo nongere ku cyo profe yavuze. Yavuze ku kijyanye na uruhare rw'uburezi. Buriya abashakashatsi basanze uruhare rw'uburezi ari rwo rushobora gukiza ibikomere, ari rwo rushobora guhindura imibabaro abantu cyangwa se ingorane abantu bagiye banyuramo, reka twite trauma. N'ubushakashatsi nigeze gusomaho bwakorewe muri Cambodia, nabo urabizi ko habaye Jenoside, ariko muri bimwe byifashishijwe n'uburezi bwiza, politike z'uburezi bwiza zashyizweho zatumye abantu bakira ibikomere. No mu Rwanda hano rero hari abagiye bakora ubushakashatsi nka Never Again, yagiye igaragaza ukuntu uburezi budaheza nk'uko yahoze abivuga ari inzira yo gukiza ibikomere by'abantu bahuye na Jenoside iyo ari yo yose, ariko by'umwihariko Jenoside yakorewe Abatutsi. Bagiye bagaragaza hano ukuntu uburezi bwiza bushobora guhindura amateka mabi kubera yuko buri wese yisangamo. So ni ukuvuga ngo rero nyuma ya 1994 u Rwanda rwashyizemo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo nibura amateka mabi ahinduke. Rero hari ikindi kintu ndashaka kuvuga cyerekeranye na politike z'uburezi z'u Rwanda hano. Mu by'ukuri njye njya ntangazwa n'uko Leta ifata amafaranga ikavuga tugiye kugaburira abanyeshuri bose. Si ugutangara kuko ni Leta y'ubumwe niyo gahunda yayo kugira ngo Abanyarwanda bose bisange muri politike, bisange babayeho neza mu gihugu. Usanga iriya gahunda yo kugaburira abana ku ishuri ifite n'ukuntu yongereye ya ngengo y'imari nababwiraga. Umwana wese akarya ari ufite ubumuga, ari uva mu muryango ukennye. Ibyo ni ibintu bidasanzwe no muri aka karere turimo hano byarabananiye gukora. Ikindi yavuze ni iriya competence based curriculum yabikomoje abisobanura mu Kinyarwanda, aho umunyeshuri yiga anakora ibyo agomba kuzakora mu gihe azaba arangije kwiga, akishakishiriza nawe ubwe akagira uruhare. Niyo politike ihari uyu munsi wa none. Abana bagira uruhare mu byo babigisha, bakazarangiza abana batavuga bati wenda tutegereje kubona ya mirimo nk'uko ya Leta za Repubulika zarebaga hafi. Bakavuga ko abantu batagomba kwiga ko nibiga bazajya he. Mu by'ukuri wigishije umunyeshuri neza akarangiza neza amashuri ye, ubundi nicyo bita quality education. Quality education ni ukurangiza ushobora kuba wagenda ugahanga umurimo, ukagenda ukaba wakwibeshaho kubera ko wagize ubumenyi runaka wakwiye mu ishuri. Niwo musaruro ubundi y'uburezi budaheza cyangwa se uburezi bufite ireme bugomba kuba butanga, umunyeshuri agasohoka ashobora kuba yagira icyo akora. Reka tujye hanze ya studio turebe ibitekerezo bitandukanye byo mu karere ka Rubavu, natwe twumve icyo bavuga kuri iyi ngingo. Urebye umwuka mubi y'ububibye mu bana, kandi ari bo Rwanda rw'ejo cyangwa se n'ejo hazaza, isari yabo ntaho uri kuganisha igihugu. Ibyo bintu byaje kuzakura rero mu banyeshuri bigizwamo uruhare n'abarezi na Leta ubwayo ariyo yabishishikarizaga mu myigire n'imyigishirize yari iriho. Byaje kutugeza ahantu habi, byaje kutugeza mu ngaruka z'uko Abanyarwanda bamwe bishe bagenzi babo kandi bose ari Abanyarwanda. Ibyo rero byadusigiye ingaruka nyinshi. Abanyeshuri babuze ababyeyi babo, abarimu batakaje akazi kubera kwijandika muri ibyo bintu. Umuntu buno yaba mu myigire ya kino gihe usanga abana bose bari kureshya, kandi umuntu agahabwa agaciro, bose bakagira agaciro kameze kimwe. Arisanzuye nawe ukekana n'undi kubera navangura rikiriho. Ubwo ni ukuvuga ngo umwana ari kureba akibona mu nda akabona bose bameze kimwe. Ufite ubumuga cyangwa utabufite, kuvuga ngo twese ni ukuvuga ngo turi mu burezi, aho ndi umunyarwanda tuyimakaza imbere, aho buri mwana wese uko ashoboye aza akiga agatsinda akarangiza akajya mu kazi
nta kintu na kimwe gishingiweho nta moko cyangwa wenda idini cyangwa haturuka buri wese no kuvuga ngo yibona mu burezi buriho iki gihe kuvuga ngo iyo umwana yiga akabona akazi nta kishingiweho cyangwa hadashingiye ku moko nuvuga ngo yiteza imbere yabonye nuvuga ngo mu kumuha akazi kujya gupigana yiteza imbere nuko kwiteza imbere kwe nubundi n'igihugu kibyungukiramo nta muntu uhejwe kwiga umuntu wese ariga batagendeye ngo kubwoko kubwiwe byari bya kera ariko buno umuntu wese yemerewe kujya mu ishuri n'avangura ribaye bidufasha kwiteza imbere kuko ntago aba hariho ibintu byo kuvangura ngo hariga bangaba bigatuma nyine iterambere ry'igihugu rigenda rizamuka nabanza nkanashimira ubuyobozi buriho kuri iyi leta ya none kuko iryo vangura baciye ukubiri naryo barongeye barashyigikira bundi bushya bubaka u Rwanda rw'ubumwe n'ubwiyunge aho ubu tuvugana no mu nteganyanyigisho dukoresha hano ku mashuri ibyo bintu ntibikiri mu twigisha amateka yaranze igihugu uko ari ku buryo babana bacu b'u Rwanda rw'ejo batazongera kurangwa na cya kintu cyabaye muri iyo myaka ishize 30 kuko nta muntu washyingira gundi ariko ubu turashyingirana umuntu mugasabana mugasangira abana mushyira bakagenda bakiga umwe akajya gusura undi undi akaza mu rugo rwose ubu yemwe ni byiza ni umutekano mwiza pe umushuri kuko iyo umuntu mwicarana ntagire unoshe undi ngo amutere urwara ati uyu ni warunaka uyu ni warunaka yemwe ni byiza rwose nakibaza aga buri mwana babaye bitewe nuko avugaga ngo sinkuzi ndi sinkuzi ntabwo turi bamwe uyu munsi bose ni amahoro nta n'ikibazo pe ubuno bari kwarura ibyo bari gusangira n'ubu bari kujya hariya ku mashuri ntiwareba bari nta n'ikibazo baza kubaho kujya se mbona byari gushoboka umwe ko yari kujya bimena undi ntagire undi nabibonaho bitewe nuko badahuje ubumwe buno bari guhuriza hamwe bitewe nuko buno buri wese bari kuvuga ati ngwino twicarane mbere nta wameraga gucarana n'undi hari umusanzu leta yashyize muri ibi bihe bya none nkatwe abarezi turawubona cyane ku rwego ruhagije niba kugeza ubu dufite uburezi budaheza bishatse kuvuga ko abana bose bafite amahirwe angana hano ku ishuri baba abafite ubumuga baba n'abatabufite tugomba kubafata tukabakira kandi tugaharanira ko bose hari icyo tubagezaho bimwe mu by'abaturage bavuga banashima ariko profesa reka tugaruke gato muri 95 96 wenda bafite ubumuga hano urabona barimo bariga umwana ufite ubumuga wenda na mbere turibuze kwigaruka ariko imbogamizi zari zihari muri 95 96 muri ano mashuri kugira ngo mutange uburezi zari zihe imbogamizi zari nyinshi cyane nk'uko igihugu cyari kimeze igihugu mu by'ukuri cyari cyaramanutse cyane kubera iyo politiki y'amacakubiri ariko cyane cyane kubera noneho genocide abantu bahagurutse abahutu bagahaguruka bahagurukijwe na leta yabo kugira ngo bice abatutsi abaturanyi abantu bahanye inka n'abageni ibyo rero ubwabyo kuko burya abantu bakoreshwa n'intekerezo iri mu mutwe intekerezo rero ingengabitekerezo icyo twita intekerezo ni filozofiya ariko ibyara noneho ingengabitekerezo ni ukuvuga gahunda ya politiki iyo ngengabitekerezo kugira ngo uyikure mu bantu ugomba ubundi bifata igihe kinini ariko kubera ubushake bwa leta leta ya nyuma ya genocide iyobowe n'abantu barwanya intambara RPF bari bafite ubwabo ibitekerezo by'ubumwe yuko igihugu kigomba kongera ubumwe byashingiye mu by'ukuri mu kurandura za gitanya no kwimika za gihuza intekerezo ihuza ukarandura ibyatanyaga abantu ukagerageza noneho guha ishingiro ibibahuza yari byoroshye muri iyi myaka 30 rero ni ibintu
cyane cyane iyo utangiye neza kandi ugakomeza n'umuhate wose ibintu birikora gusa byaba kwibeshya na nyuma y'imyaka 30 nyuma y'imyaka 30 iyi leta ya nyuma ya genocide imaze kugera kuri byinshi bwa burezi budaheza bwatumye ariko uzi yuko muri 1994 kaminuza y'u Rwanda yari imaze imyaka irenga 30 iyo kaminuza itari yarasohoye abayirangiza bagera ku 2000 mu myaka 30 byose byakwereka yuko kubera ya macakubiri kubera gitanya kubera kutagira icyerekezo kudashakira ibyiza abanyarwanda mu byukuri nibyo rero ibyo byose byagiheze ibyo byose byakandamizaga abanyarwanda noneho byarahindutse ntabwo byari byoroshye bigitangira ariko kubera ubushake n'umuhati kubera gahunda zagiyeho kubera kubwira abanyarwanda ngo dukeneye abanyarwanda bazi ubwenge bashobora no kurema ubwenge bagateza u Rwanda imbere ndetse ntabwo ari u Rwanda gusa noneho ni ukureba ku buryo bwaguye ubu hari inyigisho z'ikoranabuhanga abanyarwanda bizi ikoranabuhanga mu Rwanda ndibuka mu myaka ya 40 hari inama yo mu rugwiro yamaze igihe umwaka n'amezi niho navuga habaye ubucurabwenge bwa leta nshya duhera ku bantu basenye u Rwanda tukababaza ese byagenze bite mwagejeje u Rwanda ahangaha muti ariko byavuyemo ibitekerezo byo kuba ku rundi Rwanda rushya rutanye n'urwo noneho rero kugira ngo ibyo bitekerezo nibyo byavuyemo constitution itegeko nshinga rishya ngenzi wanjye yavugaga ritandukanye neza na n'itegeko nshinga ryariho noneho bishyirwa mu bikorwa ku buryo bw'ubushake iyo tuvuga gahunda 2020 yari yo gushyira mu bikorwa ibyo bitekerezo byose n'ibiri cyane cyane byakubiwe muri constitution ibyo rero iyo bishyize guhindura imbaga guhindura igihugu ubundi mu myigire isanzwe yo guhindura bavuga yuko ibintu byabaye bibi cyane n'igihugu cyacu cyagize genocide abaturage buriya genocide zose nta buri zimwe abantu abaturage abaturanyi bishe bagenzi babo ubundi mu biteganywa yuko ugomba kugira gahunda yo guhindura ariko ukayiha igihe kandi ikomeza kubaho uyikomeyeho bifata ubundi ibisekuru bitatu bine aho nibwo wizera yuko icyo gihe abantu bahindutse sosiyete yahindutse numva rero muri iyi myaka 30 kubona aho u Rwanda rugeze ni ubushake bwa politiki bukomeye bushyira mu bikorwa ibyo bitekerezo byacuriwe hamwe bukagira ubuyobozi butajenjeka cyane cyane bwa bushingiye ku bukuriye Perezida Kagame niyo mpamvu niba tugeze aha kugira ngo tukomeze duhindure yantekerezo ya kera tugomba gukomeza iyo mikorere tukayiha igihe ariko ndashaka cyane cyane kukubwira yuko tugeze aheza kubera ko muri kwa gusenya gitanya twimika gihuza ubu hari intekerezo zaremye u Rwanda
zo kuvuga ngo u Rwanda ntirugira iherezo urabona u Rwanda ni rutoya cyane ariko iyo ntekerezo cyo kuvuga ngo u Rwanda ntirugira iherezo ni intekerezo iri mu mutwe ituma n'umuntu areba kure nibyo nakubwiraga za nyigisho zikoranabuhanga ziranyigisho zikoranabuhanga ndibuka tuzitangiza abantu ba mbere ba batabyumvise twababonye muri university bavuga ngo abanyarwanda bari cwa nzara ngo none ngo mugiye mu ikoranabuhanga aho kujya mu buhinzi ariko ugiye yo no ubu ngubu ukareba n'abanyeshuri bizikoranabuhanga nibyo nababwiye ngitangira ubu barakora muri Afrika hirya no hino ndetse no hanze ya Afrika yego cyane baratanga akazi ariko baranagura bya ntekerezo y'u Rwanda yego bya bindi byo kuvuga ngo u Rwanda ariko bambwira ibihugu bya Afrika bifite satellite ibyo byose ni ya nte bifite icyogaju ndetse ibihugu bishobora gutekereza noneho no kohereza icyogajuru ku kwezi ibyo byose birakwereka ukuntu gutekereza bigari ariko bishingiye cyane cyane kumva yuko igihugu ari cya bose none ukabahamagara ngo ni mwaguke mwaguke mu mutwe ariko mu bibyaza umusaruro iyo niyo nzira itanga ikize nagira ngo cyo najya mu nongera akantu gato ku byo prof avuze 94 95 96 ku byerekeranye n'amashuri y'icyo gihe nkuko yabivuze baciye mu biho bikomeye cyane hari ukwigisha abarimu kumenya kwakira ba bantu bahuye n'ihungabana rya Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo bakire mu ishuri nabyo byagombaga ubundi buhanga icyo si kimwe barwanaga cyane cyane tunabashimira ndetse na leta y'ubumwe iyobowe yari nyine yari yangajwe imbere na RPF ndetse nabandi bakoze ibintu bikomeye kureba ko bashyira imirongo migari nkuko yabivuze yazatuma amateka yose agenda ahinduka ikindi kwari ukwigisha abarimu ndetse n'amashuri yari yaramenyereye kuvangura naho hari harimo akazi kenshi ko kujya kubigisha uburyo ki bagomba kwakira abanyeshuri batagiye mu ryavangura ryahozeho ni ukuvuga ngo hari imirimo myinshi n'amashuri ntayari ahari nk'uko yabivuze amashuri yari make cyane ku buryo bagiye abantu bakora amagurupe bakora iki kugira ngo babaje abana kwiga noneho kugira ngo cya kibazo kigende buhoro buhoro kigende gikemuka ariko bashatse ibibazo byihuse cyane ikindi bagomba kumobiliza inoza funds amafaranga yo kugira ngo ashyigikire ya memo yakorwaga icyo gihe so nuvuga ngo no kugira ngo ubone inkunga yo kugira ngo ifashe ya mirimo yakorwaga icyo gihe nabyo byarakandi kazi so nuvuga ngo gushyiraho ibigo ministeri yari hari ibigo bishamikiye kugira ngo bishyigikire kugira ngo za gahunda zose zijye mu bikorwa karakazi kenshi cyane kakozwe icyo gihe yego Benson ukurikije ibyo leta yakoze ugakurikiza iby'abaturage biruvu batubwiye by'uburezi budaheza ugakurikiza ibimaze gukorwa hari uburezi budahezwa noneho nta moko afite umugabo arigana n'abandi abakene barigana n'abandi barasangira ubushatsi ntibava hano ujya gufunga umuryango wawe mwakoreye ubuvugizi kugira ngo uharare uburezi kuri bose ko byagezweho urakoze cyane bibaye ngombwa rwose kuko twebwe akenshi iyo umuntu afite atangije umurimo hari n'igihe uwo murimo ushobora no kurangira nk'urugero ndi buguhe intego z'iterambere rirambye bari bashyizeho 2000 icyo gihe bazitaga millennium goals bazitaga intego z'ikijya gihumbi noneho bigeze 15 basanga ibyo bashaka kugeraho nyirizina bitaragerwaho barongera noneho zihindurirwa izina bazita sustainable development goals ariyo intego z'iterambere rirambye zizarangira muri 2030 ni ukuvuga ngo twebwe natwe niyo mirongo migari tugenda dukoreramo dufatanyije na leta wenda hari bimwe byagezweho byinshi cyane
ariko nanone hari n'ibindi bitari byagerwaho twumva ko dukeneye kugeraho kandi nk'urugero ntabwo turava muri cyaciciro cy'ibihugu biri munsi y'umurongo ukenye kandi nicyo dushaka kugira ngo tuzajyemo uyu munsi wa none leta irimo irakora imirongo migari izatuma tuva muri icyo cyiciro bishobora no kuzarangira muri 2050 bivuze ko turacyafite akazi kandi igihugu iyo ushaka ko gitera imbere n'uyu munsi na Amerika iracyagendera muri iyo mirongo kandi yageze iyigeze nuvuga ngo twebwe ku bwacu ni intambwe nziza igezweho ariko nanone nk'uko umukuru wacu w'igihugu abivuga ntacyo turageraho gifatika dukeneye kugira ngo tuzagere ku birenze Professeur mwayoboye kaminuza mwayoboye ministeri y'uburezi hari kaminuza imwe uko ubona uragenda ukura ariko n'ugukirijeje rwose hari abasore nabonye uruta ndibaza iyo ubonye hari kaminuza zingana gutya mu Rwanda ukabona amashuri angana gutya ari menshi bari kurwana no kubaka ibindi byumba by'amashuri kugira ngo abantu bige wiyumva ute numva nishimye cyane numva nishimye kuko intego ni iyo ni uguhindura u Rwanda kandi rwarahindutse pe ariko icyo nongeraho kwaba kwibeshya twibwiye ngo twagezeyo kuko ibya bindi nababwiraga ngo u Rwanda ntirugira iherezo mu ntekerezo z'abanyarwanda n'iterambere ntirigira iherezo kubera ko bijyana n'igihe igihe rero kigenda gihinduka ni ukuvuga iterambere ryo muri mirongo tuvuge mu 2020 ntabwo rizigera rihwana n'iterambere ryo muri 2050 ni ukuvuga ko intego igenda iteka bya bindi nababwiye ngo ntiwigera ya ntekerezo y'u Rwanda ntiwigera ugera kuri ku mupaka iyo abanyarwanda bavugaga ngo u Rwanda ntibugira iherezo baragendaga uko bagendaga cyane cyane barakundaga kugenda aho bageraga basangaga rwa Rwanda nanone imbere wa mupaka ntawo keretse ahantu hitwa Rwicanzige niho bageze basanga ayo mazi n'ubugari bwayo bwo barahagarara ariko ubundi niyo majyambere twavugaga iteka aho ugeze ufite intego usanga ugomba kwirenzaho kubera ko ibintu byahindutse nayo mpamvu nakubwiraga ngo ubu tugomba kugira imyumvire imitekerereze intekerezo zagute cyane biterwa rero icyo nabwira abana b'abanyarwanda ni ugukaza amatsiko burya niyo akaza ubumenyi amatsiko niyo atuma ukora ubushakashatsi kugira ngo umenye kurushaho amatsiko niyo atuma ucura ubwenge numva rero niho ibintu bikwiye kugana naho imyigishirize ikwiye kugenda igana urakoze cyane reka dusohoke gato nanone muri studio tujye Busanza kuri groupe scolaire Busanza turi kumwe na mugenzi wacu John Patrick waramutse neza John Patrick waramutse neza Bonaventure ego turimo turaganira ku burezi mu myaka 33 uburezi budaheza ese aho ngaho muri byifashe bite abanyeshuri cy'abarezi barakubwira icyo kubigendanye n'uburezi turi kuganiraho mu myaka 33 urakoze cyane Bonaventure nibyo koko turi mu karere ka Kicukiro ku rwunge rw'amashuri rwa Busanza cyangwa se groupe scolaire Busanza n'ahantu hari abana benshi mu mashuri y'incuke basaga 300 mu mashuri abanza basaga 800 ndetse nako 1700 ndetse no mu mashuri yisumbuye bagera ku 1000 urumva ko n'abana benshi muri rusange basaga 300 biganga kuri groupe scolaire Busanza bigaragaza ko abana bose muri iki gice cyangwa ha Kanombe Busanza abenshi bigira ahangaha kubera ko haba harimo abana bafite iwabo bafite amikoro
ndetse n'abandi wabo badafite amikoro bose bafite amahirwe yo kwiga tugira ngo tuganire na bamwe mu barezi bahangaha batubwire izimpinduka mu burezi mu myaka 30 barazibona gute nk'abantu b'abarezi n'ubuye bishize barigaga ubu n'abarezi murabibona mute mu by'ukuri impinduka zirigaragaza mu cyiciro cy'uburezi kimwe n'uko no muri domaine zindi zitandukanye zigaragaza mu burezi habaye ibikorwa bitandukanye byonyine no kuba umunyeshuri wese abasha kwiga ari ufite ubushobozi n'udafite ubushobozi nacyo ubwacyo ni ikintu cy'impinduka gikomeye kandi abanyarwanda twese twishimira dushima ibindi birimo byinshi byahindutse ni uburyo bw'imirire ku ishuri buzwi ku izina rya school feeding kuba umwana adasonzera ku ishuri akiga agahera mu gitondo akageza saa 11 nayo ni impinduka nziza ikindi cyagaragayemo cyane ni ikoranabuhanga muri iyi myaka iki kinyejana mu by'ukuri ni ikinyejana cy'ikoranabuhanga ariko uruhande rw'abarezi nkatwe usanga dufite imashini computers zidufasha gutegura amasomo no kuyakoresha kuyatanga mu buryo bw'ikoranabuhanga ndetse n'abanyeshuri ugasanga bafite computer labs cyangwa se ibyumba by'ikoranabuhanga murakoze cyane uyu ni kwitonda Gilbert umurezi ahangaha kuri iri shuri ariko ngira ngo mbaze ikibazo kimwe n'umwarimu nawe Teresa atubwira uburezi budaheza muri imyaka 30 wabonye gute ndabona unakuze uburezi budaheza abana bose bariga ariga babasha kwiga nta mwana baheza arufite ubumuga ari umuzima bose babasha kwiga kandi bakiga ku buryo butekanye hari ibigo bifite gahunda y'uburezi budaheza abana bafite ubumuga bafite aho biga neza kandi batabasha kugira ibibazo nk'igihe bagiye kwihagarika muri toilette bakabasha kuba bafite amatoilette meza babasha kwicaraho batabangamiwe hari n'abana b'abakobwa muri ibi bihe biga neza kuko nta mwana ujya mu kwezi k'umukobwa ngo abashe gutaha cyangwa kugira ikindi kibazo ngo abandi bamuseke bafite ibyumba by'abakobwa babasha kujyamo bakagira uko babisukura ntagire umwana n'umwe utaha kubera ikibazo yagize murakoze cyane yes ngira ngo Bonaventure iminota yari yari mikeya ngira ngo wumvishe uburyo izi mpinduka zagiye zigira umumaro hari serivisi zitandukanye zihabwa abana biga ku bigo nk'ibi ngibi no hirya no hino mu gihugu niko bimeze bigaragaza intambwe imaze guterwa mu gushyigikira uburezi budaheza umuntu wese ushaka kwiga akaba yakwiga hatagendewe ku myaka hatagendewe ku kintu icyo ari cyo cyose ushaka kwiga akaba yakwiga kandi nk'aha ngaha bahoze bambwira ko abana bakora umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza n'ayisumbuye bagatsinda bakajya no mu bindi byiciro bigaragaza intambwe nziza imaze guterwa urakoze cyane ndagushimiye John Patrick murakoze cyane namwe n'ibitekerezo byo mu busanza twumvise ibya Rubavu tuganiye no ku musozo ariko sinzi mu ijambo rimwe mu masegonda kugira tugane ku musozo Professor Wenda na Rukabu u Rwanda hakora iki kugira ngo iyi ntambwe ikomeze itere imbere ka duhere kuri Professor mu minota mike cyane nibyo navugaga mu mwanya nuva aho tugana no gukaza ubucurabwenge yego ubucurabwenge rero bushingira ku matsiko abana bacu mu mashuri amashuri yarakwiye gukangura amatsiko ku bana noneho bagakaza ubushakashatsi bakabona ibisubizo by'ibibazo bakajya ku rwego mpuzamahanga urakoze cyane Rukabu murakoze cyane segonda make yego prof yavuze ku kijyanye n'ikoranabuhanga byinshi tumaze kubigeraho ariko noneho igihe kirageze kugira ngo twifashishe ikoranabuhanga ibyo tumaze kugeraho byose abanyarwanda bimenye bose isi bimenye hanyuma ikindi dukomereza aho ngaho two gucogora urakoze cyane ndabashimiye cyane kanashimira cyane Professor Nsengimana Joseph yabaye ministre w'uburezi yakora n'indi mirimo inyuranye turabashimiye cyane ku mwanya waduhaye dushimire kandi Rukabu Benson ni umuyobozi wa Refac n'umuryango uharanira uburezi kuri bose namwe turabashimiye cyane